Ikaze mwese mukuri ikiganiro isonga mu kwesa imihigo mugezweho n'imbanza bigwiza karere ka Gisagara. Tariki ya gatatu Ukuboza buri mwaka u Rwanda rwifatanya n'isi yose mu kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'abafite ubumuga. Uyu mwaka mu nsanganyamatsiko igira iti duteze imbere serivisi z'ubuvuzi no guhangana n'ibyorezo ku bantu bafite ubumuga, nabwo uyu munsi warizihijwe mu karere ka Gisagara. Uyu munsi warizihijwe abafite ubumuga bishimiye intambwe bamaze gutera mu nzego zose ndetse basaba ubuvugizi ku bitaranoga kugira ngo bakomeze kubaho neza. Ibyaranze kwizihiza uyu munsi mpuzamahanga wahariwe abafite ubumuga nibyo tugarukaho muri kiganiro isonga mu kwesa imihigo mugezweho nanjye Theo Blaise Kigabo. Ikaze kuri mwese muri iki kiganiro. Akarere ka Gisagara kamaze gutera intambwe mu gufasha abafite ubumuga, dore ko kanashimwe kenshi kubera intambwe kagezeho. Aha kafashe amakoperative menshi y'abafite ubumuga, yaba y'ubuhinzi, ubworozi, ubukorikori n'ayandi. Uku gufasha kwageze no ku bantu ku giti cyabo, aho babafasha ngo biteze imbere, abandi baravuzwa, kandi byose bibafasha mu kubaho neza nubwo bafite ubumuga. Ibi kimwe n'ibindi byinshi nibyo byaranze abanye bafite ubumuga kuri uyu munsi wo kwizihiza umunsi mpuzamahanga wahariwe abafite ubumuga uba tariki ya gatatu Ukuboza buri mwaka. Abafite ubumuga bagenda biteza imbere kimwe n'izindi mbanza bigwiza Gisagara. Kuri uyu munsi wahariwe abafite ubumuga mu karere ka Gisagara, abiteje imbere bagaragaje ko byose bishoboka, basaba bagenzi babo nabo gukura amaboko mu mifuka bagakora mu byo bashoboye bakabiheraho biteza imbere. Afite ubumuga bw'akaguru bwatewe na gisida nakoze, ariko maze kugira ubwo bumuga nirinze guheranwa nabwo ndatekereza. Mu gutekereza yo nsanga wenda n'imbaraga nawe afite ngomba kugira gushaka ubworozi bw'inzuki, kuko inzuki nta mushumba ubundi zigira. Ariko nubwo zitagira umushumba zifite akamaro kanini cyane, uriye ubuki bugira amafaranga menshi. Ni nko kubona bitekereje rero noneho mufite imizinga 40, noneho mukoko nko mu mwaka mbona nk'ibihumbi nka 200 ngereranyije, kandi nasigaranye n'ubwanjye. Ubwo ngubwo nahise ngura inka, mu kugura inka ngura zina nka zisanzwe z'inyarwanda ziranyororokera. Ntabwiye ko noroje abantu bamaze koroza abantu batanu, ndacyafite umugambi wo koroza n'abandi. Ariko inka z'inyarwanda zo bumaze kuzivaho nagiye kuzinzungu, zinzungu rero zitanga umukamo. Ubu ngubu mfite inka ebyiri zikamwa litiro 5 mu gitondo n'5 nimugoroba. Burya nta muntu udashoboye, iyo utekereje byose birakunda, na cyane ko dufite ubuyobozi bwiza budufasha kureba imbere. Tuvinyine urabona hari inama y'igihugu nk'uko ngoko afite ubumuga, guhera ku rwego rw'akagari hose inama turazibona, abafatanyabikorwa mu rwego rw'akarere barahari. Noneho rero ashobora gutekereza akareba ese na miti yayicuruza akazamuka, kuko nanjye muri ubwo kuzamuka ubu ngubu mfite butike nsigaye ncuruza. Umuntu wese ufite ubumuga nawe ni umuntu nk'abandi, aratekereza arakora, nta mpamvu yo kumuhisha, ahubwo mushyira ahagaragara bigaragare bimenyekane ko bwa bumuga bufite. Nyine hari nk'aho ujya wumva kumva ngo umuntu agwa igicuri, ariko mu kugwa igicuri bakamuhisha, ahubwo mushyira ahagaragara agaragare ajye kwa muganga bamugire inama atere imbere. Kugira ubumuga ntago buvuga ko utabasha gukora rwose. Nubwo hamaze gutera intambwe nini mu gufasha abafite ubumuga mu karere ka Gisagara, haracyagaragara imbogamizi ahanini zishingiye ku kubura ubushobozi ngo haboneke insimburangingo n'inyunganirangingo ku bafite ubumuga. Ibi nabyo ni bimwe mu byagaragajwe namwe mu bafite ubumuga bari bitabiriye umunsi mpuzamahanga bafite ubumuga. Nubera bafite ubumuga urebye ni byiza, ariko tugira nk'imbogamizi. Nk'urugero nk'aka kagare kanjye nk'ubuka kamaze iminsi karapfuye kubera ko nakoze impanuka nyine inzingwaho. Ubu ni ukuvuga ngo nafite kano kagare sinasohoka mu nzu, se uvuga ngo gusohoka cyangwa kwinjira ni ukunterura. Ubwo rero ni ukuvuga ngo nk'imbogamizi akenshi tukunda kugira iyo ari nk'ahantu hari imihanda idaterereye nitwayinyuramo. Ubwo rero urebye akenshi na kenshi imbogamizi tugira ntabwo tubona utugare cyane twatugeza nko kwa muganga. Mu buzima busanzwe nyine ababyeyi babona ko babyakiriye nyine baba badufashe neza nta kibazo rwose. Akarere jyewe muri iyi nkunga y'ingoboka banyifatamo. Ku ruhande rw'abafite ubumuga bishimiye intambwe imaze guterwa binyuze mu buvugizi bwagiye bukorwa munsi ku wundi. Uyu munsi ingengo y'imari yarazamutse
bigaragara ugereranyije n'uko byahoze. Iterambere ryabo ngo naryo riragaragara cyane. Ibi ni byavuzwe n'uhagarariye inama y'igihugu afite ubumuga mu karere ka Gisagara. Nk'uko mwabonye muri uyu munsi mukuru, ni ibyishimo bikomeye abafite ubumuga muri aka karere barishimira uburyo babayeho, aho bavuye, aho bageze mu buryo butandukanye, haba mu buzima, mu mibereho yabo bameze neza, bari kwishima cyane, bafite ibyishimo babibonye. Buri mwaka mu ngengo y'imari y'akarere ka Gisagara hatangwa hashyirwamo abafite ubumuga asaga miliyoni 10, ahabwa amakoperative atandukanye afasha abantu bafite ubumuga mu bikorwa byabo bitandukanye, umushinga baba baratanze kugira ngo barusheho kwiteza imbere. Harimo itandukaniro rinini cyane, kuko mu gihe cyashize byari ibibazo byari bigoranye, haba mu myumvire, mu kwitinya, mu bikorwa byabo bitandukanye, ntabwo babashaga kwisanzura, bari bameze nk'abantu bari mu kato bahezwa. Ariko kuri ubu ngubu ni abantu bafite ijambo, ni abantu bafite kuraje mu gukora, ni abantu bakora bikagenda, ni abantu bakigikiye, babona ko leta yabo bitayeho kandi bashima ko mu buzima bwabo bwa buri munsi ibikorwa bitera imbere umunsi ku wundi, ko umunsi igenda ishira. Abafite ubumuga nk'uko tubizi turashoboye mu gihe twakuriweho inzitizi. Akarere ka Gisagara mu gufasha abafite ubumuga kahize kubafasha muri byose. Aha mu nyubako hashyizweho inzira zabo, ndetse ku bufatanye n'abafatanyabikorwa banyuranye bakanahabwa insimburangingo n'inyunganirangingo zifasha mu buzima bwa buri munsi. Uko babaye hahangaha mu karere, dufite iyo dutora ingengo y'imari nabo tubashyiramo, hakagira byibuze amafaranga runaka agomba kubafasha, kuko mu mihigo y'akarere kacu y'umwaka ku mwaka naho haba harimo umuhigo w'uburyo bagomba kwitabwaho, ndetse hari n'umukozi ubakurikirana umunsi ku munsi. Ubwo rero iyo hari umukozi ubakurikirana, abaza aho baba, abazi uko babayeho, hanyuma uretse n'icyo ngicyo, none hakaduha raporo. Usibye n'icyo kandi, mu karere kacu naho harimo umujyanama uhagarariye abafite ubumuga. Icyo ngicyo rero gituma ijwi ryabo rigera mu nama njyanama y'akarere, ku buryo ibyemezo bishobora kubatorerwa nabo bishobora kuba ibyemezo bituma nabo ubuzima bwabo bwitabwaho umunsi ku munsi. Reka mbashimire mwanya natwe mu kiganiro isonga mu kwesa imihigo cy'uyu munsi. Umunsi twareye hamwe ibijyanye no kwizihiza umunsi mpuzamahanga wahariwe abafite ubumuga, aho abafite ubumuga mu karere ka Gisagara bishimiye intambwe bamaze gutera ku bufatanye n'akarere ka Gisagara kabafasha muri byose umunsi ku munsi, haba mu kubavuza, kubashakira inyunganirangingo n'insimburangingo, ndetse kakabafasha no mu iterambere ryabo rya buri munsi binyuze mu nkunga bahabwa iri mu ngengo y'imari y'akarere iba buri mwaka irenga miliyoni 10. Ikiganiro nk'iki n'ubutaha ukeneye ibisobanuro nabyo ku kiganiro wasura urubuga rwa interineti rw'akarere ka Gisagara ni www.gisagara.gov. Ndabashimiye rero mwanya natwe. Ikiganiro nk'iki n'ubutaha, ndetse Blaise Kigabo, ibihe byiza kuri mwese.